Kabisa tubashimire kabisa mwe mwakanda subscribe kuri YouTube channel yacu. Nawe turakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe. Nawe ujya urakazi sende. Ya, ngiye gutangira kukamenya. Ujya ukanda hariya hepfo ahantu handitseho subscribe. Njya mbona binanira abantu benshi kubivuga. Senderi rero turi kumwe uyu munsi, amakuru umaze iminsi ubahe? Ya, ndi gukora cyane, nazanye indirimbo hano. Abareyo turi aba mbere. Abareyo turi aba mbere. Yes, mu gufana no mu gutsinda, imyenda mishya ya Rayon Sport, indirimbo nshya ya Rayon Sport from Senderi International, hit number one. Number one. Barabizi. Ariko Senderi, Yes. ubundi tuvugishe ukuri, ubundi ufana Rayon koko, Rayon Sport cyangwa? Ahubwo se urayivuga urayizi? Njye nafannye Rayon mbere ya jenoside, nkiri umwana, nyumvira Iwacu i Nyarubuye kuri Radiyo Rwanda, urumva? Cyane. Ndayikunda, ndayimenya, nkurana nayo. Mfata amafaranga yanjye mu mwaka wa 2005, nyikorera indirimbo nziza cyane ivuga ngo "Abareyo". Ndangije nyikorera amajwi n'amashusho kuri cash zanjye Kuri kubera cash zawe. urukundo. Nyuma y'iyo myaka irenze, kuva 2005 kugera uyu munsi, uyu munsi mbazana indi ndirimbo ya Rayon, indi nshya ivuga ngo "Abareyo turi turi aba mbere", number one. Mu gufana. Hari akaririmbo Ubwo se none se wowe uri bwayihe iki ngo numve byura ko unayizi? Ndayizi. Ndayizi. Wenda Senderi, reka duhere ku ndirimbo ya Rayon yakunze uvuga ngo "Ubyemere cyangwa ubihakane". Rayon Sport ifite ingufu. Manzi turi imbere akantu gatoya noneho. Nasaraye, nicyo kibazo ubundi Oya, kwanga. gatoya si ubona. Man, nasaraye. Ubyemere. Oya, nasaraye, muri kubyumva, nari muri concert yayo. Niko bimeze. Ariko Senderi. humura, nzaza nyikuririmbire mfite fraîcheur. Senderi, kuri we Rayon Sport uyifata ute nk'ikipe yawe? Ya, ni ikipe nkunda, ni ikipe mu by'ukuri idatenguha abafana bayo, ni ikipe niyo ya mbere ifite umwihariko w'abafana bagira uburyo bw'imifanire. Iyo uvuze mu Rwanda, uri mu mahanga yumva Rayon Sport ku makipe. Iyo uvuze muri East Africa, ikipe y'abafana benshi ni Rayon Sport. Ubwo uragira nkubwire iki? Rayon Sport rero yikoreye indirimbo nshyashya ya kabiri, ngira ngo ni iya kabiri. Yes. Inaje ariko nanone Rayon Sport iri mu bihe byiza. Indirimbo nk'iri y'amagambo, inspiration wayikuye kuki kuri weho, ko ngiye mvuze ko icyo gihe wenda Rayon Sport Ni indirimbo nakoze mu ijoro rimwe. Nahamagawe n'abayobozi ba Rayon Sport, barimo Muhayimana Claude, arambwira ati: "Senderi uzaza kuturirimbira ejo muri stade." Paka indirimbo maze imyaka myinshi, bari bwerekane imyenda mishya. Maze imyaka myinshi mu by'ukuri ntaririmba indi ndirimbo ya Rayon. Ndinjira muri stade imbere ngarure ya ndirimbo yababanye isereri mu mitima abanyarwanda. Oya, reka mbazanira agashya. Ndagenda njya studio, ndaza mbakubita iriya ndirimbo. Ebana, ninjiye stade ugira ngo bayimaranye imyaka muri roho zabo. Bose noneho noneho. Ati hu hu hu, noneho bari mu mwuka. Bari mu Uragira ngo mwuka. ngire nte? Kuri we Rayon Sport ubona ari ikipe yayihangana mu Rwanda? Okay, utazanyemo ibyo gufana cyane, wenda Mu ukurikije by'ukuri akanarize kazemo nanone. Nta n'imwe, kuko dufite abafana, dufite ikipe nziza. Rayon Sport ifite ibikombe byinshi. Mu by'ukuri naho tunganya hamwe na hamwe, ariko tuba twakinnye mu by'ukuri, bitewe n'uko abakinnyi baba babyutse. Ariko mu by'ukuri muri aka gace nese ubu nzongera gukorera reka nkube nk'urugero, ubu nta ndirimbo y'indi kipe nzongera gukora, keretse izagera muri 1/4 cya Confederation Cup y'inyarwanda. Izongera Y'inyarwanda. kugeramo nibwo nzayikorera indirimbo. APR nigeramo se uzayikora kuko? Reka tubitegereze. Kuba uri kwifata nk'aho wagira ngo ntizagera yose. Nyine nakubwiye ngo reka dutegereze. Kuki uvuze iyo? Ko mbona ari buriya tuvuga bake cyane cyane iyo tuvuze amakipe nk'aya. Ariko ikipe ni nyinshi mu Rwanda. Muri Rayon Sport rero ni ibiki kuri Senderi bituma atareka ikipe ya Rayon Sport, uvuga ngo ibi ngiye nkanjye Senderi iyo mbyumvishe numva Rayon Sport yamba hafi? Mu by'ukuri ibitatuma nyivaho ni uko Rayon Sport, mu by'ukuri abafana bayo abenshi ari inshuti zanjye, ni inshuti zanjye, ni abavandimwe. Ikindi ni uko nijoro, mu ijoro ryakeye nyine, ejo turi kwerekana imyenda, nashimishijwe cyane nuko umuyobozi mukuru wa Rayon Sport yazamutse akanyambika umwenda nyuma yuko Wa Rayon. wa Rayon Sport, nyuma yuko abakinnyi babambitse. Ninjye muhanzi winjiye stage gutya bwa mbere Wambara ahita umwenda wa Rayon. anyambika, umuyobozi mukuru anyambika umwenda w'igihango wa Rayon Sport. Ufitanye na Rayon. La Rayon. Yani igihango. Senderi, kuri wewe Rayon Sport iyo yatsinze uba umeze ute? Yitatsinzeho? Ndababara cyane. Ngira ngo nk'ejo bundi. Twari ku Gisenyi twayiherekeje, dufungura shampiyona, twabonye igitego tukiryamaho, ariko nari mfite impungenge turatangira tunganya, ariko mu by'ukuri Imana yabiduhagazeho, igitego cyacu turagitahana, dutahana amanota 3. Uyu munsi yategereza sasa. Ni ukuvuga ngo Rayon Sport yatsinze ho. Ndishima cyane, abafana dusangira fanta nyinshi, dore ko ntakinywa inzoga. Ntabwo kinywa inzoga, mwaraziretse? Twarazinyweye. Cyangwa mwarazigabanyije nakuyireka wenda? Oya, twaraziretse. Ariko icya mbere ni uko nishima tugasangira fanta n'abo bantu baba turi kumwe, babariye benshi iyo twatsinze. Abafana ba Rayon Sport, Senderi, iyo ubonye abafana ba Rayon Sport mudu barimo ukuntu bahagaze, abafana ba Rayon Sport. Nari bagiye kukubwira kandi kantu kanshimisha. Iyi ndirimbo yangiriye mu giturage ya Rayon Sport, iyo bayiteyemo mu tubari, ba nyirakabari bararya, barishima bati umuhanzi waririmbye mu Rwanda ni umwe, n'uwaririmbye Rayon. Ni ukuvuga agira agati agakora pause ati mwiyongere, bati twongere nusubizamo ya ndirimbo ya Rayon. Ibyo rero binyereka ko impano yanjye ifasha benshi, kandi biciye no muri Rayon amafaranga akagera kuri we wese, akabaho kubera iyo mpano n'ikipe yacu n'ibikorwa, ni ukuvuga ubuzima bugatembera muri Rayon, abantu tukabaho. Gira uti Oleyo. Oleyo. Ngo Senderi rero twagendaga tuganira byinshi bitandukanye kuri Rayon Sport. Senderi, ni iki ubona Rayon Sport gishobora kuyibaho kikakubabaza cyane? Ni ugutsindwa. Ikindi ni uko iyo mbonye nk'umukinnyi wadukiniraga neza agiye, birambabaza. Aguzwe mbese amafaranga twenda tudafite, birambabaza rero. Ariko n'ubu ngubu ntekereza ko abayobozi bacu bagiye gukomeza ibyishimo dufite ku buryo bihoraho. Ni ibihe bihe bidasanzwe kuri wewe utazibagirwa by'ikipe ya Rayon Sport fana? Byiza, ibihe byiza ni igikombe cya mbere cya Sekafa twakuye hanze. Ni igikombe cy'agaciro, ibikombe bitatu kubitwara gatatu gakurikiranye, ibikombe by'agaciro. Ari amamwesha agaciro. Ni ukuvuga ibyo bihe n'imvugo cyangwa se inyito y'umuco wacu nyarwanda, agaciro. Biriya bikombe birashira ibyo bihe, kandi nta nubwo njya mbisiba. Ibindi bihe ntazibagirwa ni umunsi Rayon ibihe yagize muri Confederation Cup kugera muri 1/4, ni amateka, ni bimwe binyinspira cyane gukora n'indirimbo ya Rayon Sport. Za Rayon Sport. Ntago akirimo. Ntago ikirimo. Okay, Senderi, reka tugende tugushimira cyane. Senderi, ariko umukinnyi ukunda muri Rayon Sport, wenda nubwo bose bakunda bose ari ikipe, ariko niwe mukinnyi uvuga ati abantu iyo ari muri Rayon numva harimo umutuzo? Keve. Hari ukuntu akata amakorosi nkayo najyaga nkata gutya iwacu Nyarubuye muri primaire, agakata gutya ngo urumva iyo akase gutya, cyangwa pasi ya Niki yayimuhaye gutya neza cyane, ebana rutanga agakata gutya ni Mose ahita amera nkanjye tu ndi kuri microphone. Yeah. Tumushimira cyane Senderi International Hit, agenda akubwira ati Rayon Sport ni ikipe nemera, ni ikipe fana cyane, ni ikipe imba ku mutima. Nawe turakanda subscribe, kandanditse subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. My name is Didas, I'm your host today.